ngunda nibyo mukundira kugira ikibi cyose mbona mora ndi nkora mutima ye mu maso y'urwo rukundo ruhebuje andebesha urwa nkunda rurusha imbaraga rupfu rwamuteye kunsanga ngaguye iyarurwanya ngo bimukundire kuko ari rwo shalom shalom Uno namahoro by'umwami Yesu bibane namwe aho muherereye hose data watwese ashimwe cyane kubwineza ubushake bwe idaturutse mu kuba abantu baringinze kugira ngo abe mwiza ahubwo biturutse mu mbabazi ze zitagira kagero izo itakwihanganira kugumana itazidushajije mani shimwe ndagusenge ngumenye neza ikimana iricyo who god is ikimana iricyo umenye imana neza kumenya kwa kundi kwihariye kwa kundi kwimbere kwa kundi birenze ivuga nawe wimenye birenze bivugwa umenye kutsinda mu buzima mu izina rya Yesu Kristo data ashimwe cyane numugisha cyane kuko ntako bisa iteka ryose kuvumbura kumenya neza iki kintu kitwa kumenya ikintu kitwa kumenya turi kugitwara ku rundi rwego kumenya ubutumwa bwiza ni ugusabana nabwo kumenya imana ni kwa kundi birenga ibyo wavuga hari naho uceceka atari ukutabiza ahubwo kukubiza aha burya nibwo kubera uburyo byabaye umwe nawe biragenda bikivunja mu buzima ubaho mu byo ukora ukubaho n'ibyo ukora bigaragaza ikiri imbere kikuzuye cyamaze gufata nanone gusa aho ntiyashobora ntiyakubeshye kubera ko ntabwo ari hari igihe usanga hari ikintu wamenye ariko noneho kitarafata neza cyangwa utarabumwe nacyo neza iyo utarabumwe nacyo neza uba ugikora ibinyuranye nacyo ariko iyo kimaze gufata kiraguhindura ubu ni nuko kuko umuntu atekereza neka iyo bimaze gufata muri wowe urahinduka ukajya muri icyo cyerekezo so kiki cyo wafashe wakiriye wemeye wamize wabaye umwe nacyo Abakorinto bakavye igice cya 5:21 hari kutubwira ibintu bihambaye bidasanzwe ariko kandi biduhe ishusho nini nyamukuru. In fact uyu murongo 21 wize uhita ugwiye igisobanuro cyose cy'ibyo ushaka kumenya byose amateka yose arimo ukuri kose kurimo ibyabaye byose birimo muri uyu murongo ngo kuko utigeze kumenya icyaha. Njye nawe nkabanza nkakobaza Muri iyi si abantu bose ari ikintu bahurizaho bakwemera ko Yesu yagerageje bamwe barabyemera abandi ntibabyemera ko ntago bazi icyo ari cyo niyo mpamvu bamwe babyemera abandi ntibabyemere buriya iyo umuntu avuze ngo icyo aracyemera ngo ikindi ntacyemera icyo nacyo cye kugukanga yemera ibintu ku rugero rw'ubumenyi afite ashobora no guhakana ibintu niyo byaba ari ukuri ku rugero rw'ubumenyi afite Urwo rugero rero rw'ubumenyi afite harijya kubwiriye ko yabyemera ugira ngo arabizi byose kumbe ibyo yemeye nyine biri ku rugero rw'ubusobozi rw'ubumenyi afite
iyaza kugira ubumenyi ku bindi bintu nabyo yari kubyemera so ari kubihakana rimwe na rimwe abantu bahakana kuko batazi nakomeje kubigarukaho ni kubera ko abantu batazi imana niyo utazi ikintu n'umuntu utamuza ari giye utamuha agaciro umuvuga uko atari mutwerera ibitari byo wazamumenya ukavuga namwibeshyeho so ni ibisanzwe rero ko abantu bemera bakavuga ibintu bitewe n'urugero bariho rwo kumenya ari igiteka ryose ruzajya wumva abantu bavuga ngo ngiye bisimbyemera well ntubyemera birashoboka ko wabimenye wabigizeho ubumenyi none ukaba ko kutabyemera kwawe gushingiye kukuri cyangwa se ukaba utabyemera kubera ko ubujiji bukwishe bukaba ukutabyemera kwawe bishingiye ku kinyoma so byose birashoboka aho rero icyo ndi gushaka kwerekana nuko Yesu Kristo mu kutamwemera n'abamwemera bishingiye kuko bamwe batamuzi abandi ku rugero runaka bamuzi ariko icyo ikizwe muri rusange nuko abantu bose bakunda kuvugira ijambo ngo nta ntungane ibaho nta muntu w'intungane nta muntu w'intungane mwibuke turi gushaka gusobanura neza ku kintu cyitwa gukiranuka gukiranuka rero kugaragiwe n'ibi byose ndi gushaka gusobanura abantu benshi bakita basimbukira ku kintu cyitwa gukiranuka ariko buri impamvu uko gukiranuka kwababereye ingorabezi kandi kuzakomeza kubabera ingorabezi nuko batumva aho kuri gukomoka aho kuri guturuka ndagira ngo rero twumve isoko yaho kuva hanyuma tuzahita twumva neza icyo gukiranuka ari cyo so again nutumva ikibazo ndakubwiza ukuri ntuzakemura icyo kibazo muzatanga igisubizo abantu babahanga bashakashatsi bose nawe uzabisuzuma uzarebe iyo uvumbuye ko ikibazo ari iki burya uburi hafi n'igisubizo uba wakibona ariko utavumbuye ikibazo icyo ari cyo ugakomeza kwitiranya ibimenyetso n'ikibazo biba biri uburi kure yo kubona igisubizo abantu rero ntibamenye ikibazo ni iki ubundi ushobora no kubaza icyo kintu ikibazo ni iki kuko utashobora gusobanura neza ikibazo icyo ari cyo nkubwije ukuri ko n'igisubizo ni waba uri ushoboye ute wazana igisubizo kitari cyo kuko n'ikibazo atari cyo niba indwara umuntu arwaye utari kuyumva ntabwo uzayivura ntabwo wavura icyo utazi umuganga abanza gusuzuma babyita gusuzuma reka dusuzume ikibazo gihari hano ni iki so muri iri jambo turi gusoma kuko utigeze kumenya icyamu bakorino ba 2:5:21 burya harimo kutwerekamo n'ikibazo kugira ngo hazemo igisubizo sinzi niba iki kintu uri kukibona so harimo ukuntu bari kutwerekamo ikibazo ariko bisaba ngo nyine ubirebe nyine ubibone ko ari kutwereka ikibazo nibyo rero ndi gushaka kugufasha kubona niba utajya kubibona aratubwira ngo kuko utigeze kumenya icyaha so icyo kintu ndi gushaka kwereka nuko ari kutubwira ngo ni umuntu umwe wenyine utigeze kumenya icyaha kuko nagavuze ngo kuko abatigeze kumenya icyaha none ibyo rero burya ni ukuri ko nta muntu n'umwe wigeze aba umukiranutsi cyangwa wari kuba umukiranutsi cyangwa ibi byo gukiranirwa ari no kubivuga kuko atubwira ngo utigeze kumenya icyaha n'umwe so Bibiliya yigisha ko hari umuntu umwe wenyine utigeze kumenya icyaha abandi bose bamenye icyaha ni tuvuga kumenya icyaha ngira ngo kugeza ubu none niba hari umushingisho zibanza ibi bintu uri kumva ibyo ari byo kumenya icyaha ni nko kuba unararibonye muri icyo kintu abantu ntabwo bazi icyaha nko kubona n'inararibonye n'inararimenye n'inararibaye n'ubu bafite ubusabane buri deep bwo ku rwego rwo hejuru nicyo ari kwita kumenya so nugire ngo ari kuvuga ngo urumva ngo kino kintu ndakizi ngo kino sinyizi hari ikintu mu bantu icyo nicyo yarimo avuga cyazamutse muri bo ku buryo hari aho batagerageza batakeneye no kubigisha bizamuka uzimamvu ibi rero biri kudusunikira ku kibazo meaning ikibazo cyari gisanzwe gihari cyitwa ko abantu bose bamenye icya abantu bose babaye umwe n'icya abantu bose bazabana n'icya abantu bose bafite imibano myiza n'icya nese ninde wakiza undi ninde wafasha undi ninde watabara ninde warokora ninde wavura ninde ko bose bafite icyo kibazo aha
ngira ngo noneho uri kubyumva. Ikibazo ni ikibazo kiri ku bantu bose. Nayo impamvu igisubizo kigiye gusubizwa ku bantu bose, ariko reka tubanze twumva icyo kibazo. Utigeze kumenya icyaha bivuze ngo hari umuntu umwe wenyine utaramenye icyaha, ariko abandi bose basigaye bamenye icyaha. Kukimenya nk'uko nabisobanuye ni kwa kundi babaye umwe nacyo, basabana nacyo umunsi ku wundi. Iri kwiga mu itangiriro mu gice cya gatandatu uvumbura ko Imana ivuga ngo mu gice cya gatandatu ikatubwira ngo yabonye yitegereje abantu ngo ibona ko kwibwira kwabo ari kubi by'iteka ryose. Iki kintu cyitwa kwibwira kwabo ni kubi by'iteka ryose nuko yabonaga muri mu ndagihe uyu munsi icyo gihe ikareba hazaza ikabona kwibwira kwabo kuzarushaho kugenda kuba kubi kubera iki, hari ikintu cyabaye cyatumye kwibwira kw'abantu kuba kubi by'iteka. So abantu baragiye basabana n'icyaha, ariko ubwo busabane n'icyaha nabwo bwakomotse, ndagira ngo mbitware gahoro kugira ngo nkugezeyo. Ikibazo kirishye bwakomotse he, bwavuye he ubu busabane twese twisanzemo? Ahantu Bibiliya idatinya kutubwira mu gice cya gatatu cy'Abaroma 23 ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Urumva iryo jambo bose? Kuko bose bakoze ibyaha. Kuko bose bakoze ibyaha. So ukibaza, okay. So bose barabikoze. Kandi ndagira ngo wumvire ijambo iteka ryose nzarigaruka, ijambo ryitwa bose nturikinishe. Ijambo ryitwa bose nturikinishe ngo uvuge ngo urabyumve. Ijambo ryitwa bose nkureba nk'iyo mvuze bose wowe uhita utekereza wenda ukabije ahita atekereza miliyari zirenga zirindwi zituye isi wenda uyu munsi wa none. Ikintu ahita yibagirwa, yibagirwa ko ivuze bose ntabwo iri kuvuga bose mu mitekerereze y'abantu, iri kuvuga bose mu mitekerereze y'Imana, bivuze ngo n'abatubanjirije bashyiremo n'abatarabaho bashyiremo. Uko Imana ireba ahazaza hatagaragara atagira umupaka, ikareba n'ahashize hatagira itangiriro. So iri kuvuga bose rero iri kureba muri buri rubyaro, muri buri generasiyo. Ngo yabonye ikintu cyabaye cyafashe generasiyo zose n'izitaravuka zagendaga zivuka zigasanga icyo kibazo cyabatanze kubaho. Uri kumva iki kintu? Kuko bose bakoze ibyaha. Iki rero ni ikintu kidasanzwe. So muri wa murongo yatubwiye ngo ni ngo kuko utigeze kumenya icyaha. So haraba abandi bose bakoze ibyaha, ariko hari umuntu utigeze kumenya icyaha. Abase tuvuga ko bakoze icyaha bose babi byaje byabaye gute kugira ngo bose bakore ibyaha? Byagenze gute? Babikoze bate bose ku buryo haruko ku muntu? Aha, ndagira ngo iki kintu cyumve. Nicyo gituma n'ubundi muri cya gitabo cy'Abaroma byo twagiye tubisobanura nacyo ndongera nsubiremo nta kibazo mfite. Mu gice cya gatanu batubwira ngo kuko bimeze bityo, 12:12, nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'iki? N'umuntu umwe. Mu byaha byazanywe mu isi n'iki? N'umuntu umwe. Ndagira ngo witondere iki? Kuko ngiye guhuza, ndashaka guhuza ibi bintu byumve neza. Oh glory, Imana ishimwe cyane. Kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha. Now mbere yuko mvuga iryo jambo ryitwa Imana yamuhinduye kuba icyaha, ndagira ngo banze icyo kintu cyumve. Kuko utigeze kumenya icyaha biri kutubwira ko hariho umuntu wenyine utaramenye icyaha. Twasomye nako Baroma n'ubundi gatatu 23 atubwira ko abantu bose bakoze ibyaha. Ni ugushaka gushimangira ko uretse umuntu umwe wenyine abandi bose bakoze iki? Bakoze ibyaha. Kuko uyu murongo uratwereka ko hari umuntu umwe utaramenye icyaha, icyo ngira ngo kirumvikana. Ariko hari indi mirongo dufite itwereka ko abantu bose bakoze ibyaha, ariko aba bantu bose bari kuvugwa ukuyemo uyu muntu umwe. Icyo nacyo turaza kukibona kubera icyo ukuyemo umuntu umwe. Hanyuma mu Baroma igice cya gatanu bakatwigisha ko
ibyo byaha ni mureba abantu bakora ngo kuko bimeze bityo nkuko ibyaha byazanwe mu isi n'iki n'umuntu umwe. So cya kibazo ndagira ngo nongere ngishimangire, ikibazo ni iki? Ikibazo cy'icyaha, iki kibazo cyitwa icyaha, ikibazo cyitwa ibyaha. Mbere yuko tuvuga ibyo gukiranuka, biri gukomoka ku muntu umwe, niwe soko w'ibi bibazo byose. Hagomba rero kubaho ngo undi muntu umwe utaramenye icyo cyaha. Aha turi kwinjira none mu byagakiza. Imana ishimwe cyane. Shalom shalom. Urya nkunda nibyo mukundira, ugira ikibi cyose mbonamo.